Ku wa kabiri njye nari mfite amakuru y'uko gitifu ajya azana iwanjye. Iwawe mu rugo? Iwanjye mu rugo, kuko turaturanye hacumbitse. Nari mfite ayo makuru y'uko ajya azana iwanjye. Noneho mfite amakuru ko n'umudamu wanjye ajya ajyayo, agataha mu gatondo saa 11. Mpita numva ko wa mugabo, bimwe ko nyine twavuga ko abifitemo uruhare mu gusenyuka k'urugo rwanjye. Hari, ariko nanjye ndavuga akanikurikiranira amakuru n'iherezo ryabyo. Njyewe niyaranze uburyo menya amakuru y'umudamu wanjye ku mugoroba, menya ukuntu aza menya ko aza kujyayo, kuko muri iyo minota mbona agiyeyo, ndabyibonera. Yagiye aherekejwe n'akana k'agasore babana mu rugo. Akana k'agasore kamushyitsa ku rupangu rw'aho gitifu aba, gahita gakata karagaruka. Umwana wawe? Akana k'agasore kabanaga na madame mu rugo. Kamugejeje ku rupangu, gahita gakata karagaruka, kisubirira mu rugo. Gasubiye mu rugo, umudamu arinjira, ndi kumubona yinjiye saa 1:30. Yinjiye saa 1:30, mpita mvuga ati Saa 1:30 z'ijoro cyangwa z'amanywa? Z'umugoroba, z'umugoroba. Ndavuga ati: "Bya bintu bambwiye koko nibyo." Ubu nanjye ikintu ngiye gukora, ngiye kubigaragariza ubuyobozi kiri cyabona hanze. Ndetse niyambaza inzego z'ibanze, mpamagara mudugudu, mpamagara gitifu, ariko amakuru akaba yarasakaye ko umugore wanjye na gitifu, mbega bizwi ko ari umugore n'umugabo, babana nk'umugore n'umugabo. Abaturage bose babizi, ariko kubivuga batatinyuka kubivuga kubera ko bashobora no gutinya ati: "Ni umuyobozi," atanabyumva bikatumerera nabi. Ariko nawe yarabigaragaza, kuko yajyaga n'aho akorera agaparika, akamushyira mu modoka, bakamarana amasaha 2 bari kuvugana, akamushyira mu modoka, rimwe na rimwe akaba aramutwaye, cyangwa se akongera akavamo agasubira mu kazi. Noneho maze kubona ko yinjiye, niyambaza ubuyobozi, mpamagara mudugudu, mpamagara gitifu w'akagari, bamfasha guhamagara abasirikare n'abashinzwe umutekano. Urumva yinjiyemo saa 1:30. Batubwiye ukuntu twinjiramo kugira ngo tujye kumusangamo, byadutwaye kugera nibura saa 5:20. Mwari mugitegereje hanze? Byadutindije, twari tugitegereje hanze, ariko turi hirya gato, ariko ducunganye n'umuryango yinjiriyemo. Byadutindije ni mu buryo bwo kugira ngo tumenye, kuko hari uburyo nabaye nk'uwideparasa gato nk'iminota 10, ngiye kureba abo bayobozi, ndi kuvuga ati: "Muri iyo minota 10 yaba yasohotse." Abo bayobozi turi kumwe bakavuga ati: "Niba atarimo, nimwibeshya mukinjira, ntimumusangemo, ko badufunga twese. Mumenye neza, mumenye 100% ko arimo." Oh, turera ukuntu tumenya ukuntu arimo, ndabimenya, menya ko arimo koko. Umuryango wo ku rupangu twiranga uburyo twinjiramo, ntabwo hari hafunze. Ndinjira, njya ku muryango, njya ku idirishya gitifu araraho. Ndigezeho koko, ntega ugutwi, ariko nanjye 90% numvaga ko arimo, ariko guhita mubona nyine ntari guhita bifatisha 100%. Neza aho ugutwi, numva umudamu wanjye ari kuganiriramo bari kumwe. Numvise ijwi ryiwe, ndiruhutsa, ndavuga ati: "Ibyo nashaka ngenda bibona." Mbwira ba bagabo bari hanze twari turi kumwe, wa mudamu arimo. Batambwira ati: "Niba arimo rero, uretse gatoya turakubwira igihe umukomangira." Mu minota nk'10 barambwira ati: "Mukomangire rero, ko uwo ni wowe nyir'ubwite, niba nyiri ikibazo naba ari wowe ubikora, rero twebwe turi hafi yawe." Ndamukomangira, maze kumukomangira, itara ryari rizimije rya gitifu, rifata acana itara ryo mu cyumba, akicana, arasohoka aje gukingura, kuko yaragize ngo ni umuhungu, ni umwe, kuko muri izo nzu babanamo ari babiri, hari n'indi nzu ya kabiri, hari umuhungu wundi babanamo. Ashobora kuba yaragize ngo ni uwo babanamo muri urwo rupangu. Oh, agikingura, yaraje arakingura, aza yambaye kamucikopa k'agatiyayi. Mu gituza nta kintu yambaye. Cyakora yakinguye, mpita mwinjira, aramubwira ati: "Nje kureba umugore wanjye, naramukuye, turasezerana, kandi uransubiza inkwano yiwe kuko wamugize umugore wawe. Njye ndi kurara nzerera, ndara mu gasozi, narubatse inzu yanjye kubera amanyanga yawe n'umugore wanjye." Ngo gitifu ati: "Sohokera mu nzu ubivugire hanze, usohoke mu nzu ubivugire hanze, kandi nshaka ngo dusohokane twese nawe turi batatu ku mugore wanjye uri gusambanya, wamwishe no mu mutwe kubera kugira ngo munyangaze njye kurara mu gasozi." Barwana bashaka gusohora, ariko bashaka ngo uwo mugore wanjye nawe uko yinjira nkimuvuga gutyo, reka arwana, yirukankira muri dushe. Yirukankiye muri dushe. Ndamubona. Ubwo rero mbabwiye ati turasohokana twese, bagiye kunsohora, mpita mvuza akaruru kuko bari hanze. Bambwiye ati: "Nubona bagucokoje uvuze induru." Mpita mvuza akaruru: "Tumuze muntabare, dore wa mugabo ujya usambanyije umugore wansenyeye n'urugo ari kumwe n'umugore wanjye mu nzu, barimo gusambana." Ko nasanze n'umugore naramubonye yambaye, acyambaye, ko nahise ndeba mu cyumba cyiwe. Noneho ba bantu mvugije induru bahita baza ati: "Komera, komera, twaje gutabara, turi hafi." Tifa cyumva yahise yirukanka asubira mu cyumba cyiwe. Asubiye mu cyumba cyiwe rero, n'abasirikare babaraje, baraza ati: "Mufungure."